Atera mukasine ko tukubonye omanyinya we kundi kure nawe kera nicaye iwacu nitwa gomukobwa rero yari yankunda kwintungwe dore nguku uko byaje reka mbasuhuze nanone bakunzi ba mwimerere Live Music bashimira ko mukurikira kandi mukundi ibiganiro tubagezaho uyu munsi turi ku Kamonyi twasuye umusore ntago ari ubwa mbere mugiye kumubona ku mwimerere yitwa Neva reka tuganire nawe tumenye byinshi kuri we mujya mubona amakava yiwe ariko ntago twigeze tumwanganiriza amazina yanjye nitwa Kizimana Reverier gusa hari izina nkunda gukoresha yitwa Neva niga abantu benshi banzi ba, ba, ubundi umuziki n'utuntu twanjye urebye n'utuntu twanjye kuko ndimazemo imyaka myinshi cyane nkingahe niba atari ibanga irarenga icumi rekaza ubuze ufite ingahe imyaka ufite watangiye gucuranga ufite imyaka ingahe waba ugiye kumenya iyanjye bwite ahubwo nawe wajya kuvuga imyaka yawe ntago ari ukubitinya nshobora kuyivuga bakagira ngo ndi umwana kweri kandi umwana ubwo twabyumvise ntago ugambira abantu bakubonye ku mwimerere Live Music ndagira ngo bashyire akaririmbo kamwe mu zo utigeze ucuranga bamaze iminsi bakubona trending ariko ntabwo bazi ngo Neva ninde banze basusurutse gato yabo ntituganire kera nicaye iwacu nitwa gomukobwa rero y'ubukobwa bwanjye banyita kabera harabanyita makambo cyangwa siputa ku mpamvu z'uburaya nitwa kabera Ramu Churangura
fatiru ibero ryawe cyo dicara munyenga ibi bicare munyenga kandi bikikira abana bawe garagenda no kumaduka kumaduka inyarugenge kwa muganga na mugabo kuze atera mukasine ko tukubonye tukagira ubwoba mbese aho none niba gusenze taratsenze rugira baririmba arasenze gikundiro cyiza kabu muhungu wa miravumba ikimbabaza si kindi niyatsendeye mu rukiko niyatsenze turi ku meza none atsendeye mu gitaramo nari nicaye mu gikoni nawe yicaye muri foteyi abasizi tabateranye rufaransa badidibuza naho nazi kanjye baduka kujya kutiga biragatsimba Zamarira muunga mumaso Atera mukasine Komuonye ngajirugoba Besa honone niba gusenze Taratsenze rugira baririmba Aratsenze gikundiro cyiza Kabu muhungu wa miravumba Ikimbabaza si kindi Niyatsendeye mu rukiko Niyameze turi ku meza none atsendeye mu gitaramo nari nicaye mu gikoni nawe yicaye muri foteyi abasizi tabateranye rufaransa badidibuza naho nazi kanjye bavuga kujya kutiga biragatsirwa Neva hari abantu benshi bamaze igihe bagukurikira ku mwimerere ariko ntabwo bazi neva ngo ninde ndagira ngo utwibwire muri make ya kariyeri ya muziki kariyeri yanjye y'umuziki kuvuga ngo no muziki wanjye muziki wawe igihe wacuranye igihe utangira gucuranga ikintu kimenya nakubwiye bino bintu mbimazemo hafi imyaka 10 no kuvuga ngo nabigiyemo mbikunze ko nicyo cyambere urukiri muto yego noneho ukungana uko iyo revo uriho yo gucuranga ubikoresha iki cyetse kuba nakwigisha abantu kuba nabona nk'ikira ko ubuntu nkagenda nkagikora ubucuranga hehe ya fite ubukwe na ukorera anniversaire wigeze byibuze ukora byibuze ikiraka kimwe cyo mu bukwe cyane inaha warabifata ubu ngubu niwe aya ntago ari kubifata niwe mu ubwo nuko bareba ahantu hose bagasanga nta wundusha umbere nka baraperi nukora ariko ariko bon ni byiza ariko ndifuza kumenya niba uri umuhanzi tarayubuhanzi ari kuba nahimba indirimbo yanjye ntabwo ndabyiyumvishamo cyane gusa zirahari ntabwo biraza neza cyane nk'uko mbishaka gusa zirahari ufite indirimbo wanditse yego nka zingahe nk'eshatu waducurangiramo imwe aya ubungubu ntabwo nazishyira hasi hanze gutya ntabwo ndafata umwanya ngo nzikore neza ziracyari ku rupapuro nturatekereza no kujya muri studio uretse kuba nafata gitari gutya nkayishyiramo amagambo nkumva ukuntu bigenda ariko ninjya muri studio muzazumva tu hari abantu byibuze sinzi ntabwo nshaka kumenya umubare hari abantu runaka ushobora kuba wigisha gitari bakamuha amafaranga
muri iyi minsi bari bacogoye kubera ko bari abanyeshuri bari abanyeshuri bamwe basubiye ku ishuri urumva ntago bahari muri iyi minsi kubera ko n'abanyeshuri biga bisanzwe urabona covid yari yarabahejeje mu rugo ariko nibo waruhugiyeho donc covid wowe mu gihe abandi bayihombeyeho wowe wayungukiyemo aya ntago ari cyane nk'uko nabyifuza wifuzaga ko bongeraho nk'undi mwaka kuba bari mu rugo noneho ukaba uri kubigisha gucuranga si ibyo nifuzaga ko biyongera ahubwo n'ubundi bazagaruka muri vakansi ukomeze ubigishe nibagaruka buriya nibwo nzasukura aha nka neva ntabwo wanze kutubwira igihe watangiriye niba ari muri ryari cyangwa se ngo tutamenye imyaka ufite gusa ariko ndashaka kumenya gusa niba mbimazemo imyaka icumi ubwo ni uguhera bibiri na cumi kuzamura okay ndaza gufata ikarita ndetse ntabwo nzi imibare reka ndebe imyaka ufite noneho ndashaka kumenya mu gihe watangiye kwiga gucuranga byanze bikunze hari abahanzi iki kibazo nkunda kukibaza buri mucuranzi ninde muhanzi wireferaho ninde waguha inspiration kugira ngo wige gucuranga ube umuririmbyi kugeza kuri iyi level ubasha kwigisha abantu donc umuntu wagukundishije umuziki umuhanzi nyarwanda umuhanzi wa kera ubu impande zombi kuko nakumvise ucuranga za karahanyuze cyane ubwo umuntu ashobora gutungurwa n'imyaka ufite n'indirimbo ze ni ukuvuga ngo indirimbo za karahanyuze ni uko nzikunda cyane ariko si ukuvuga ngo n'iz'ubu sinazicuranga ndashaka kumenya umuhanzi waguha inspiration ugahita ukunda umuziki ntabwo navuga ngo ni uyu nguyu kuko njye iyo uririmbye ikintu cyiza nka cyumva ndagikunda ntabwo navuga ngo nkunze ibyoye cyane ngo yarusha uyu nguyu wapfe ariko uzi ko akunze kari ahanyuze n'izo ubu ngubu wazikunda noneho tubwire umuhanzi w'ubu ngubu ukunda nkunda abahanzi barimo kuzamuka muri iyi minsi ba Maroni hari indirimbo zabo uzi gucuranga sinzizi gutya mu mutwe ngo naziririmba ariko nazicuranga gutya wenda hari undi urimo kuziririmba ariko hari n'abandi sibyo hari n'abandi bahanze mbere nka ba King James nabo ndabakunda nta ndirimbo se zabo uzi dukeye akuzi ka King James gacuranga Thank you.
mutima wanje uwiharira wenyine janjemo iyumvamo mita niyemeza kugukunda nonaha bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo ahiye Daria Munda, Pinue, Mugitosa, Kuno Baye, Pinue, Kumuti, Pino Daria. Kukuta kubona Nagahinda kenshi Kukuta kubona hari abantu benshi bakunze ikintu ucuranga ku mwimerere. Gira ikintu ubwira abantu badukurikiye, gira ikintu ubwira abakunzi bawe. Iki kuri ku mutima? Ah, just no kudushyigikira. Kuko iyi ngiyo ntabwo wabikora udashyigikiwe. No kubajije inzozi zawe, ntabwo wasikesifiye ineza inzozi zawe. Ako urifuza kugera hehe mu muziki? Ndarifuza ko ibi byanunga. Kununga nuko bona amafaranga muri ibi. Naza ndirimbo zawe umunsi wazisohoye niko bimeze, ariko ziraza vuba niko bimeze. Neva, reka ngushimire ku kiganiro cyiza twagiranye. Ndakwifuriza amahirwe masa uzatera imbere, bizadushimisha n'utera imbere. Kasaza cyane.